nk'ibyo rwose ibyo ndabikunda ibyo ndabikunda cyane ibyo bya pya byihuta baranzi kubw'amavasi meza mvamo baranzi kubw'imirongo myiza mbaha baranzi kubera uburyo mbana nabo baranzi i Rubavu ni Rusizi baranzi i Muhanga na Nyamagabe baranzi i Nyagatare na Gatsibo baranzi i Rwamagana ho ni mu rugo baranzi mu Gakenke ni Burera baranzi KGL baranzi unyanga wabuvunwa n'ubusa baranzi Halo. Abanyakayonza, Rwamagana, Ngoma, Gatsibo, muraho. Ndabashimiye cyane kuba mwaje mungana mutya n'umwanya mumaze hano no kwihangana ndabashimiye cyane. Mwakoze cyane. Naribagirwa reka mbanze nshimire abanyamuryango abayobozi ba FPR bari hano ariko noneho nongeremo abo dufatanije hari imiryango ya politiki imitwe ya politiki yindi dufatanije na FPR abayobozi bayo bari hano tumaze igihe dukorana dufatanya twuzuzanya mu bikorwa byinshi nagira ngo mumfashe tubashimire. Ubanza hari n'uwagombaga kubavugisha Agnes ariko ngira ngo niba babihinduye kubera kwihutisha porogaramu simbizi ariko Agnes Mukabaramba ari hano n'abandi ariko nagira ngo nibutse gusa ko FPR ifite imbaraga nyinshi ariko byakongeramo ubufatanye n'iyo mitwe ya politiki bikarushaho cyane. Maze rero bantu ba Kayonza erega nyine byavuzwe turi abaturanyi
ibyo tumaze kugeraho ni byinshi ndavuga FPR aho ihereye hano mu gihugu imyaka 30 ibyo tumaze kunyuramo ingorane ariko byose twabinyuzemo neza tugeze aheza tugeze kure kubera mwebwe abayobozi babaho nibyo ahantu hose uhasanga abayobozi ariko kuyobora mwe ntako bisa kuyobora abanyarwanda ntako bisa pe kuyobora FPR ntako bisa rwose ingorane rero twagiye tuzinyuramo tuzisiga inyuma yacu ubu turareba imbere gusa tugeze ku byiza ibyiza birenze inshuro nyinshi biri imbere yacu murakoze kugira ngo abantu rero bagere ku byiza byinshi by'abantu bifuza ugomba kubaka umutekano tumaze kubaka ugomba kubaka politike nziza ireba buri munyarwanda wese ntawe usigaye inyuma iyo niyo nzira turimo politike nk'iyo nicyo FPR bivuze ejo bundi ibyo tuzakora itariki 15 by'itora ni ugutora FPR ni ugutora umukandida wayo ni ugutora umutekano ni ugutora imiyoborere myiza ni ugutora amajyambere mbese murabizi gutora bivuze guhitamo ubwo rero itariki 15 ejo bundi kandi ni kera yombi ariko ubwo turi hano tumeze dutya njye ndabona n'amatora yarangiye rero ibyo muvuga by'urukerarugendo iby'abikorera iby'ibikorwa remezo amashuri ibijyanye n'ubuzima ibyo nibyo dushingiraho kugira ngo abanyarwanda bashobore gukora ibyo bashobora byose
bigeze kure kure cyane. Ibyo rero itariki 15 nizigera uzaba ajya gutora mu mutwe no kubutekereza uti ndatora ndahitamo nta majyambere. Kayonza rero mureba iri ahantu heza, ndetse tuzafatanya nk'abaturanyi tugerageze tugende tuyubaka. N'uwo ni mwe tugomba gukora twese hamwe, byinshi tuzageraho bizaba bishimishije. Rero ndishimye rwose, ndishimye kuza kubasaba ngo mutore FPR mu ntore gusa, ariko twari tunakumburanye, twari tuzi ko twari tumaze igihe tudahura, hashize igihe kinini cyane. Nk'ibyo rwose, ibyo ndabikunda, ibyo ndabikunda cyane, ibyo bya byihuta. Ibyo bizakomeze biturange, turangwe no gukora ibyiza, turangwe no kwihuta. Ibyo ngibyo, ibyo aho ngaho. Rwose bantu ba Kayonza rero, reka nongere mbashimire, twidagadureho gato mbere yuko dutaha, ariko mbarekure kuko mwamaze igihe kinini cyane muri hano, mugomba gusubira, bamwe bavuye kure. Inyuma aho turi kumwe twumvikanaga, nta na kimwe, kandi nanjye ntacyo muzamburana. Ikidashobotse uyu munsi kizashoboka ejo. Turi kumwe mwese hamwe, mugire ubuzima bwiza, mugire amahoro y'Imana. Mwakoze cyane. Nta na kimwe,
kandi nanjye ntacyo muzamburana. Ikidashobotse uyu munsi kizashoboka ejo. Turi kumwe mwese hamwe, mugire ubuzima bwiza, mugire amahoro y'Imana. Mwakoze cyane. Yanga binka nziza ngo ndinganire n'abandi ndacyamutashya urabura nkaho wanga binka we ndacyagutashya wanga binka we uzongera ungabire baranzi kubw'amavasi meza mvamo, baranzi kubw'imirongo myiza mbaha, baranzi kubera uburyo mbana nabo, baranzi i Rubavu ni Rusizi, baranzi i Muhanga na Nyamagabe, baranzi i Nyagatare na Gatsibo, baranzi i Rwamagana ho ni mu rugo, baranzi mu Gakenke ni Burera, baranzi KGL, baranzi Unyanga wabuvunwa n'ubusa, baranzi